twerekere kuri iyi ngiyi ni ya Yolo the Queen umakobwa bavugishije benshi byanye ni mbuga nkoranyambaga cyane cyane uruga rwa Instagram no benshi bagiye bamubona cyane ko uyu mukobwa buriya abantu benshi baravuga bati uyu ngiyi ashobora kuba atanabaho abirwamagana abana aba muri etage hamwe na mama we abantu sinzi aho babikura niba mwaramubuze ntibivuze ko uratabaho uzi ikintu nshaka kuzakora ndashaka kuzajyayo kumusura reka atabizi ago amubone ho yawe simusora dusura dese ndosubuza ugiye gusura kugira ntaga abantu bazi ko uwo mukobwa uwo mugore abaho bazi ko ari social media bavuga ati nta muntu wari wagaragaza nyina ahantu aba agaragaza abaturanyi kuko nyine urumva aba birwamagana abana na mama we mu etage yamwubakiye ariko kubera ko ntago wamubona muri public yapiyarinze nicyo kitera ujije benshi kuriuka n'ushize avuga ngo duhurira ahantu mushyira amafaranga kuri mu mubarage baramubura ahubwo none se umuntu wari mubone nicyo kintu acuruza n'usa ramubona ngo bigende bite rego umubonye ntago akongera kugira amashyushyu ntago akongera gukanda gukanyenyeri kugira ngo kugira ngo uzamubone urumva bira bintu asengana mikozo arimo kugirageza abantu ngarebe ko byashuruka yabona birakunda abone bona yo kubatanze abafaranga baye menshi so kuza kuri Yolo numwe bakobwa bavugisha benshi cyane bitewe n'imbuga nkoranyambaga ari kiganiro agiranye n'abaku cyangwa se mukurikira kuri urubuga rwa Instagram akunze no kurisha cyane agenda asubiza bimwe mu bibazo bagiye bamubaza muri bugende mubona kuri badukurije kuri YouTube kuri Sport TV and Radio Fish bagenda bibona bimwe mu byo baganiriye birimo abamubaza bati Yolo ese warabyaye tanwe yigeze twite bizuko mu minsi yashize byavuzwe ngara twite ariko haza kubura ikimenyetso bitewe nk'ukuntu akora cyangwa uko twari ibintu bye niba mu mutafa kubona yavuze cyangwa se yagiye umyidagaduro cyane byakora byinshi biba biri mu ibanga rikomeye cyane so umwe mu biganiro yavuze rero yavuze ko ibarutse umwana ndetse amwita Drake n'iryo zina yamwise kabisa yamise Aubrey izina rya Drake izina rya Drake yamwitiriye yego eh unavuga bati se nwa Drake nwa Harmonize ariko mu minsi yashize yari ukuntu yaracuditse na Harmonize Konde Boy bavuga bati wasanga ari uwe ariko iyi ngiyi yaje kubihakana avuga ko atari uwe nubwo atagaragaje se uyu mwana yitiriye isi nyine izina rya Drake gusa nyine avuga ko ari umuntu ukunda Drake cyane uzwi yigeze no kumpostinga kuri social media ese aze kwemeza ko yigeze no guhura na Drake yemeje kubigeze guhura kuko navuga bati ntago bamuzi ariko ngo nibyo zina mwitiri ubundi se mwita Graham Graham kariyo zina Drake akuvuze gukoresha ariko ni umuryango wa Drake nubwo Kendrick Lamar yamwibaziye abita avuga ngo Graham na Graham abantu beza the Graham family yari beef yari beef yawo gusa nyine kuri Yolo urumva ko ngo ameze neza ndetse yamaze kwemeza ko papa w'umwana hari ndetse na ubwe yamaze kwibaruka papa w'umwana nini vuba ahangaha ntabwo yabuvuze uwariwe cyane ko atari no kumuvuga harya buriya tu abantu bakekaga hamwe neza ariko nagere usakishe inkuru ya papa we twatwinjiye muri privacy cyangwa byaba byemewe ketari cyamamare papa we kumuvuga gusa se hari ikibazo kandi yarabyanye n'icyamamare yaramutse ari icyamamare ibyaba ari sawa ariko aramutse adashaka kujya muri ubuzima bw'ibyamamare ntabwo byari ngombwa cyane ko usanga ino mpamvu yanamuhishe umwana ni umuhungu se cyane umukobwa ni umuhungu mine today I pray for okay yero rero ameze neza hari akarengaje kubwira abakurikira nkaza amafoto nyuma yo kubyara uko ameze ngo abatazi yoro bari kuri radio we naho umukecuru tuyi Rusizi ya Miyayo ari ndetse turi kuvuga wenda abataba kuri social media no kwisi ya social media yo bamenya ari muntu kininde bw'amari bwa bukesha iki yakora iki kuko ntekeza ko kwamamara nabwo haba hari ibintu bituma wamamara turabaramenya ari muntu urumva ko wamamara biterwa n'ibintu byinshi ngo uyu yamamaye kubera ikimero cye cyangwa se imiterere ye anabona ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane Instagram nitwa Fiona niyo mazina yasanzwe yabamaye rero cyangwa se yamenywe n'abaturi benshi bitewe n'imbuga nkoranyambaga cyane cyane urubuga rwa Instagram kuko abona amafoto ye na snap banze ikoresha nuko nayikoresha Snapchat niyo hantu yamamariye cyangwa se yakwibwa ubwamamare gusa nyine benshi babifuza kumubona kubera ukuntu ateye hanze umukobwa ntakabaho ano yiganye nawe avuga ati ntago ari kuyanganaga umuntu arahinduka kuba wariganye n'umuntu ari sini cyangwa se ari mutoya uko nanganaga niga za high school ariko kandi yagiye jimu birahinduka cyangwa se hari n'imitungo ibaze nawe nyine umukobwa uvugisha abantu bikagiraho umuhanzi nka Muhanzi z'i Kigali yashaka guhura nawe nubwo byarangiye badahuye ariko akamutumira muri Tanzania barahuye amani modoka ya Range Rover
urumva umuntu atari cyamamarije arya mu nzi agira merewe yego yego yari ya muhase buri modoka nkiriya agende wiheze sibi ahubwo agende yo gukunda abakobwa kurusha ababyeyi babo uya mama waramukunda ariko arabonye mbona yiriza kuri nuse mama akunda imodoka arabonye mbona yiriza kuri YouTube cyangwa ari busabye aro none se ni ngombwa kujya guhereza umukobwa imodoka irenze iyo mama bakobyaye iyo musabye ibyo bintu birahe nama ariko abakobwa bakundira abana bakene kugira umudoka yigire irahari ku isi venki usanga nkawe ushobora guha umukobwa wawe inzu mere wawe aba mu byondo kuko hari umusore nzi wiriza kuri social media ahubwo wabo ni mu byondo ariko nyine usanga yirwa kubwa kabaho ubuzima bwa danje nyine cyangiza amafaranga menshi tugira ereri nyine hamunaze wabona post nako yahemerewe nk'imodoka ya danje kereka umukozi wese agwe yayimwe no umukozi mureke arahembwa ndavuga merewe ariko nyine umukobwa w'ikibunaga ahita gukurura to oya ariko nundeze abagabo bakundiki akundiki akunda kurya ubuzima atari batari buje Okay. Wewe iyo yere wayikora? Eh, cyabiragoye. Waho umukobwa kaduhambaye meri wawe ari kwicisaza mu maso. Abadukuri aya ntago bishoboka. Ariko nyine birahari bireze sinzi. Ntago bishoboka, ntago bishoboka. So ubwo kuri yoro nyine tubaza kibyiwe nawe nizere ko asubijwe ku minsi yashize byavuzwe ngo aratwite ariko haza kubura ikimenyetso bitewe nk'ukuntu akora cyangwa uko twari ibintu bye ni wa muntu afa kubona yavuze cyangwa se yagiye umyidagaduro cyane byakora byinshi biba biri mu ibanga rikomeye cyane so umwe mu biganiro yavuze rero yavuze ko ibarutse umwana ndetse amwita Drake n'iryo zina yamwise kabisa yamise Aubrey izina rya Drake izina rya Drake yamwitiriye yego eh onavuga batse no Drake no Harmonize ni kumwe mise yashize yari ukuntu yarashuditse na Harmonize Konde Boy bavuga bati wasanga ruwe ariko ibingi yaje kubihakana avuga ko ataruwe nubwo atagaragaje se uyu mwana yitiriye yisinyine izina rya Drake gusa nyine avuga ko ari umuntu ukunda Drake cyane uzwe yigeze no kumpostinga kuri social media ese aze kwemeza ko yigeze no guhura na Drake yemeje kubigeze guhura kuko navuga bati nago bamuzi ariko ngo nibyo zina mwitiri ubu ndi samwita Graham Graham karyo zina Drake akunze gukoresha ariko ni umuryango wa Drake nubwo Kendrick Lamar yamwibaza yabita avuga ngo Graham na Graham bize Graham family the Graham family ira ni beef yari beef yawo gusa nyine kuri Yolo urumva ko ngo ameze neza ndetse yamaze kwemeza ko papa w'umwana hari ndetse na uge yamaze kwibaruka papa w'umwana nini bahangaha ntabwo yavuze uwariwe cyane ko atari no kumuvuga harya buriya tu abantu bakekaga hamwe nawe zawe ko nagera usakishe inkuru ya papa we twatwinjiye muri privacy cyangwa byaba byemewe kitari cyamamare papa we kumuvuga gusa se hari ikibazo kandi yarabyanye n'icyamamare yaramutse ari icyamamare byaba ari sawa ariko aramutse adashaka kujya muri ubuzima bw'ibyamamare ntabwo byari ngombwa cyane ko usanga ino mpamvu yanamuhishe umwana ni umuhungu se cyangwa umukobwa ni umuhungu mine Today I pray for okay yero rero ameze neza hari ara yakaraje kubwira abo kurikira ngaza amafoto nyuma yo kubyara rukomeze ngo abatazi yoro bari kuri radio we na nk'umukecu turi rusizi ya miye yoro ninde turi kuvuga wenda abataba kuri social media no kwisi ya social media yo bamenya ari muntu kininde bw'amari bwa bukesha iki yakora iki kuko ntekizo ko kwamamara nabwo haba hari ibintu bituma wamamara turabaramenya ari muntu urumva ko wamamara biterwa n'ibintu byinshi ngo yamamaye kubera ikimero cye cyangwa se imiterere ye anabona ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane Instagram nitwa Fiona niyo mazina yasanzwe yabamaye rero cyangwa se yamenywe n'abatari benshi bitewe n'imbuga nkoranyambaga cyane cyane urubuga rwa Instagram kuko abona amafoto ye na Snap banze ikoresha nuko nayikoresha Snapchat niho hantu mamari ya cyangwa se akwibwo bwa mamari gusa nyine benshi babifuza kumubona kubera ukuntu ateye hamva ati mko kana kabaho aye ano yiganya nabo bavuga ati nagaruka kuyanganaga eh umuntu arahinduka kuba wari ganya n'umuntu ari sin cyangwa se ari mutoya uko nanganaga ni za high school uko gani yagiye mu birahinduka cyangwa se hari n'imiti umuntu ibaze nawe nyine umukobwa uvugisha abantu bikagira aho umuhanzi nkamo nahise si Kigali yashaka guhura nawe nuko byarangiye badahuye ariko akamutumira muri Tanzania barahuye ama ni modoka ya Range Rover urumva umuntu atari icyamamarije arya mu nzi agira merewe yego yego yari ya muhase buri modoka nkiriya
Kagende wihenze sibi. Ngo agenere yo gukunda abakobwa kurusha ababyeyi baba. Oya mama waramukunda, waramukunda ariko. Arabonye mbona yiriza kuri. Nuse mama akunda imodoka. Arabonye mbona yiriza kuri YouTube. Cyangwa ari busabye. Aro none se ni ngombwa kujya guhereza umukobwa. Iyo yamusabye. Imodoka irenze iyo mama bakubyaye yawa. Iyo yamusabye. Ibyo bintu birahe nama. Abakobwa kunjira hamana bakindi kugira umudoka yigiye. Irahari ku isi venke usanga nkawe ushobora guha umukobwa wawe inzu. Mere wawe aba mu byondo kuko ari umusore nzi wiriza kuri social media. Ahubwo wabone mu byondo ariko nyine usanga yirwa kubwa ka babuzima bwa danje nyine cyangiza amafaranga menshi. Tugira erere nyine hamunaize wari wona post nako yahemerewe nk'imodoka ya danje. Okereka umukozi usabwe yayimwa. No umukozi mureke arahembwa ndavuga merewe. Ariko nyine umukobwa w'ikibuna gahita gukurura to. Oya ariko nonese abagabo bakundiki. Akundiki. Akunda kurya ubuzima atari batari bubuzima. Okay. Wewe iyo yere wayikora? Chabiragoye. Wa umukobwa kaduhambaye meri wawe ari kwicisaza mu maso. Abadukuri oya ntago bishoboka. Ariko nyine birahari bireze sinzi. Ntago bishoboka, ntago bishoboka. So ubwo kuri yoro nyine tubozaga ibyiwe nawe dizire ko asubijwe.